Icare wige. Agafilime kacu tugatangiranye umwana muto ufite ihombo, ihombo imwe inyuramo amazi, ari gusunika mugenzi we hejuru, wagira asa nkaho ari ku gipangu hejuru ku kigo cy'ishuri. Aramubwira ati: "Ceceka, ceceka, fata umwo ushiremo iki gihombo, ceceka." Umukobwa yitegereza bagenzi be bari kumwe, arabareba, yitegereza n'akana, aramubwira: "Okay, katubikore." Banza ari nkaho ari gahunda bari bapanze. Umugore, umukobwa yafashe mu gikapu mo phone nziza, ashyira muri rya hombo wa mwana yari yazanye. Muri rya hombo wa mwana yari yazanye, phone iragenda icamo, naho abandi bari kwiganirira, bari guseka, ntibazi ko rwambikanye. Umwana aramubwira ati: "Aho, komereza aho, yaje, komereza aho, komereza aho, ubikore gutyo." Umukobwa dore ukuntu agiye kubanyombora biyicariye hamwe na bagenzi be, ibintu ari kubicisha mu hombo bigahinguka aho akana kari. Dore ukuntu bagenzi be bamureba, ati: "Si ubwo nkawe utagira girlfriend, nkawe uba uri mu baki? Reba buno wanjye disi ni ibogari, ubwo nkawe waga uri kuza kutwicara iruhande utagira girlfriend, ibyo bivuze iki? Ibyo bivuze iki?" Dore ukuntu agafilime kacu gakomeje, arababwira ati: "Nese ibyo kuba mufite aba girlfriend, nanjye mundeke ukwanjye uko ni kundi, mwimbwiraho ibindi byinshi." Aba baramuseka, barakwengwe. Bamusetse bakwenkwenutse, bari gusomana disi. Yakuyemo amafaranga menshi cyane, bisa nkaho aribwo bari bafitemo, ayakura muri ya bag bari bafite, nago garagenda garatemba, garatemba, garakomeza garatemba, gahinguka muri ya bag ya wa mwana. Uyu mwana ni umunyamibare, yabibaze neza asanga ariko birahurirana pe, nta kantu na kamwe ari bwibesheho. Rwose gagiyemo, arangije akuraho uruhombo arajugunya, akuraho uruhombo arambika hasi, fata ya bag neza ngo ayizinge ayigire neza nyine yigendere, yikomereze imipangu ze. Agafilime kacu nturambirwe, kurikirana agafilime kacu gatanu ku kandi, nturambirwe, ntucike intege. Aba bo sha disi baracari mu yabo, ngo sha weho uri urugoryi utagira girlfriend, njyewe reba mba ndi kumwe na chérie, hano tuba turi gufata akayaga ahantu heza, si ubwo nkawe uba uri mu biki koko? Wagiye ureka ubwo bugoryi bwo kuza uri gukurikira abantu, ibyo bintu ko atari byiza. Kumbe akana ko karacyatoragura amafaranga kari gushyira mu bag, karacyari kuyatoragura, gafunga mu bag neza, naho abandi bo baracyari kuryoshya ntibazi ko ibyabo byagiye nk'ejo, baracari mu mandazi ntibazi ko byarigise. Akana kahise gahaguruka kiyirukankira karigendera, ati: "Ibindi ntibindeba njye ibyanjye nabibonye." Akana karigendeye, naho bano bo sha baracari mu mandazi ntibazi n'ibyo barimo, ntibazi ko rwambikanye. Ari kumubwira, ariko buriya nk'ubu chérie twazasohokanye ahantu, tukareka kuba turi kumwe n'aka gakobwa hano hantu kaba kari kutwangiriza umutekano gusa. Umuhungu dore ukuntu ari kureba, kumubwira njyewe icyo nshaka ndakibona, icyo mbona nkakivuga, nimba uri n'uwo mu bakene ntukazaje uraza uri kudutura ibyo bintu, reka reka ibyo ntabwo twe biba bitureba. Dore ukuntu umuhungu sha ari kumureba n'iseseme, ari kumva yanamurukaho. Aramubwira: "Fata ibi bipapuro usome, ibindi ntukazajye urabituzana. Tugiye kukubwira ibintu twandikira kuri uru rupapuro, ibindi niwanga nawe urarya n'inkoni." Kumva njye naninaniriwe. Ubundi shya yuko abantu mw'izi minsi tutajya tubakosora, weho burankugirira impuhwe kuko mbona we tuba twirirwana. Arundi nje nawe tuba twarahanganye. Bagiye kumuha nimba ari ikintu yandikiraho, katukubwira ibyo uje urandika ariko ubeho neza. Bamuhereje urubaga ngo abe arirwo yandikiraho, ikibaga nyine cyo gutwaramo amakayi ku ishuri. Aramubwira umuhungu ati: "Kandi n'ubutaha ntukajye ukunda gukurikira abantu utazi, kuko twebwe ubu tuvugana uyu ni girlfriend wanjye, uyu ni chérie wanjye, ndetse ni nawe mugore wanjye. Ibindi byo ntimukajaje mubimbwira. Uyu niwe rukundo rwanjye, uri kunyumva neza?" Umukobwa ati: "Ndi kubumva, cyakoze nje ibyo byanyu ntibindeba, mumbwire ibyo murambwira nje nigendere, ibindi ntaho bindeba. Ibyo muri kumbwira nimba ari n'ibyo ndabasomera, ari n'ibyo ndabandikira, mumbwire, ibyo muri kumbwira za ba girlfriend ntibindeba." Umukobwa aramubwira ati: "Ariko mukobwa waribonye, ubwo uri kureba ugasanga twebwe twabura ibyo tukubwira cyangwa ukora. Uyu ni chérie wanjye, reba ukuntu afite udutoki tunyerera disi we, ndebera." Niba abana bo ku mashuri nyine baba batagira umuco, baba bumva abahungu bose ari kimwe, baba bazi ngo ntago hari n'abo bahura nabo bakabakura n'amenyo. Umukobwa arabwira ati: "Ibyo ni ibyanyu, njye ntimukajaje mumbwira ubusa, ibintu bitandeba, bitampaye agaciro namba, ibyo ntibiba bindeba. Weho jya ukora ibyawe nanjye nkore ibyanjye, ibindi byose ni ibyanjye, ibindi ntimukajye mubimbwira munzana ubugambo butameze neza, butari kuri ukuntu, ibyo ntabwo biba bindeba. Njyewe nabakorera ibyo mushaka ariko mutanzanyeho ubuntu bw'ubugoryi, ubuntu bw'imidabango ukuntu, ibindi ntibiba bindeba, icyo mpfa ni ukubakorera ibyo mushaka, naho ibindi byo muba muri kumbwira wapi, ntabwo ibyo ntibiba bimfasheho namba, reka da, reka reka." Nta no kubateza, arahaguruka umukobwa arigendera, arikubita aragenda da, ibi bisigara biri kuganira ubusa. Areba ukuntu aba yambaye disi, ati: "Uri kureba ukuntu yirukanse di, buriya biriya bintu nibyo, ukuntu ko gasa gose."